y'Imana bane nawe. Ndizera ko isabato yagenze neza kandi wagize umugisha wo kuba muri uwo munsi mwiza wera w'isabato. Nkuko tubizi mu ncamake y'icyigisho cya 12 nabanje kubaha, turi ku cyigisho cya 12 kandi ni icyigisho cyiza kivuga ibyo gucira urubanza kwa Yesu ndetse n'uburyo yabambwemo. Gifite umutwe uvuga ngo yaciriwe urubanza kandi arabambwa. Ni icyigisho gishingiye mu masomo atandukanye, ariko cyane cyane ni Mariko igice cya 15. Ni iki cyigisho ahanini gishingiye, ndetse no muri Luka igice cya 13 mirongo wa mbere, Zaburi ya 22 mirongo wa 18, Yohana 20 mirongo wa 24 kugeza kwa 29, Yohana igice cya 5 mirongo wa mbere kugeza kwa 3, Danieli igice cya 9 mirongo wa 24 kugeza kwa 27, naho ni andi masomo tuzagenda tunyuramo, ariko ahanini gishingiye iki cyigisho muri Mariko igice cya 15. Cyo kwibukwa kiravuga ngo ku isaha ya 9 Yesu avuga ijwi rirenga ati, Eloi Eloi lama sabakitani, bisobanurwa ngo Mana yanjye Mana yanjye niki kikundekesheje. Mariko igice cya 15 34. Reka dusenge. Imana nziza, mutanga ubugingo w'amahoro, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ngushimiye ko uyu mwanya mwiza wongeye kuduha utwiga ijambo ryawe. Ndakwinginga ngo uduhe Mwuka wawe wera adusobanure biruseho, maze dusobanukirwe n'urugendo umwana wawe yakoze kugira ngo aducungure, kandi ubwo twiga ibi dufata ibyemezo bizima byo kwihanira kureka. Tuzinuka icyaha n'igisa nacyo, kandi dushyira ubutumwa bwiza bagenzi bacu, maze ubwo ugiye kugaruka tuzagusanganire twese twibanire mu bwami bwo mu ijuru. Uzaduhire buri wese uzamuha imbaraga, maze tuzabane muri iki cyigisho, kandi ubuntu bwawe buzabane natwe. Ibyo ngusaba nizeye ko hamwe n'ibindi bikwiriye ubidera mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu. Amen. Mariko igice cya 15 ngo ni umutima w'inkuru y'umubabaro, hagaragaza urubanza rwaciriwe Yesu mu gucirwa iteka kwe, kugirwa urw'amenyo n'abasirikare, kubambwa kwe, urupfu rwe no guhambwa kwe. Muri iki gice ibikorwa bigaragazwa mu buryo bugaragara neza, kuko abanditsi b'ubutumwa bwiza baretse ibikorwa kugira ngo ubwabyo byivugire. Muri iki gice cyose gushyirwa mu buryo bw'ininura bifite uruhare runini. Kubw'ibyo ni ingenzi gusobanukirwa n'icyo gushinyagura ari cyo. Akenshi gushinyagura cyangwa kuninura biba bikubiyemo imigabane itatu. Iya mbere, inzego ebyiri z'ubusobanuro. Izo nzego ebyiri ziba zihabanye cyangwa rumwe ruvuguruza urundi. Kandi gatatu, umuntu ashobora kudasobanukirwa no gushinyagura kandi ntamenye ibirimo kuba, cyangwa ngo amenye ko ari we uzagerwaho n'ingaruka. Muri iki cyumweru duhereye ku kibazo cya Pilato kigira kiti, ni wowe mwami w'Abayuda, kugeza ku gukobana kw'abasirikare binyuze ku kimenyetso cyashyizwe hejuru y'umusaraba wa Yesu, ndetse no gusekwa kw'abayobozi b'idini ubwo bavugaga bati yakijije abandi ntabasha kwikiza, hamwe no kugaragara mu buryo butunguranye kwa Yosefu Umunyarimataya. Iki gice cyuzuyemo gushinyagura gukomeye, kugaragaza ukuri gukomeye kwerekeranye n'urupfu rwa Yesu nicyo rusobanuye. Aha tuzarebera hanini uburyo Yesu yahuritse, yahuye n'umubabaro ukomeye, uburyo yashinyaguriwe, agatotezwa bikomeye, agacirwa urubanza rwa kibera, ariko tukanasoza tubona uburyo uyu mugabo w'Umwarimataya yaje gutera intambwe agasaba Yesu, agasaba umubiri wa Yesu
maze akamuhamba mu cyubahiro. Ahangaha wenda reka dusome imirongo mike yatuwe nayo dusorezaho, mwumva uburyo Yesu yababajwe, yatotejwe, yashinyaguriwe. Reka dusome Mariko igice 15 dore ku murongo wa 16. Aha ni igihe Pilato amaze gucira urubanza Yesu, amaze kumutanga ngo abambwe. Maze ku murongo wa 16 w'igice 15 mwumva ibintu byabaye. Ngo maze abasirikare bamujyana imbere mu rugo rw'urukiko, bahamagara ingabo zose ziraterana, bamwambika umwenda w'umuhengeri, baboha ikamba ry'amahwa bararimwambika, baherako batangira kumuramutsa bati ni amahoro mwami w'Abayuda. Bamukubita urubingo mu mutwe, bamucira amacandwe, barapfukama baramuramya. Bamaze kumushinyagurira, bamwambura wa mwenda w'umuhengeri, bamwambika imyenda ye, baramusohokana bamujyana kumubamba. Batangira umugenzi waturukaga imusozi witwaga Simoni w'umunyakureni, ari we se wa Alexander na Rufo, baramuhata ngo yikorere umusaraba wa Yesu. Bamujyana hitwa Igorogota, asobanurwa ngo inyabihanga. Baha Yesu vini ivanze na sumuruna, ariko ntiyayinywa. Baramubamba, bagabana imyenda ye bayifindiye ngo umuntu amenye uwo ari we, uwo ari butware. Bamubambye ku isaha 6:00. Urwandiko rw'ikirego rwandikwa hejuru ye ngo umwami w'Abayuda. Nguko uko umwami Yesu Kristo yafashwe, nguko uko yababajwe. Tuzabyinjiramo cyane, ndabararikira kuzabana nanjye muri iki cyigisho cyiza, nubwo kibabaje ariko kigaragaza uburyo Yesu yababajwe kugira ngo tubone ubugingo buhoraho, maze tuzasengere mu mutima bidutere umwete wo guhitamo kumuyoboka by'ukuri, kugira ngo imibabaro yanyuzemo icyo yashakaga agakiza dushakiraga tukakire, maze turaganwe nawe agakiza, ako gakiza ubwo agiye kugira tuzamusanganire. Nibyo nsoje ingingo mbasabira, nanjye nisabira ngo Umwuka Wera azadushoboze mu izina rya Yesu. Amen.